Bavandimwe, bene data dusangiye umurimo w'ivugurura n'ubugorozi, ndabashuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu. Ubuntu n'imbabazi Kristo tugirira bibane namwe mwese. Ndi mwene so uri mu butumwa bw'ivugurura n'ubugorozi. Nkaba rero nshimira Imana kubw'uyu mwanya mbonye wo kugira ngo tugire icyo tuganira, kuko twebwe turi muri ibihe bya nyuma, hari ibintu byinshi tugenda tubona ndetse ugasanga bitwereka ko turi mu bihe bya nyuma. Maze nk'abasomyi, abantu dukurikirana ugasoma ibyanditswe, dusanga neza ko hari igihe cyatambutse, igihe Imana yabaga yarabwiye abana bayo ibigomba kubaho, ariko kutabyitaho ugasanga bibaye bibakururiye ibibazo, bakagira ingaruka zidakwiriye kandi bari barabwiburiwe. Mu gihe nk'iki ni cya nyuma, nacyo birasaba ko buri wese arushaho gusobanukirwa, ari nazo mpamvu ubutumwa bw'ivugurura n'ubugorozi buza bwunganira buri muntu wese ushakashaka, kugira ngo ashobore kuzagira amaherezo meza, ashobora kuzaragwa ubwami bwe mu ijuru, nk'uko twese abemera Kristo tuzi ko igihe nk'icyo cyabayeho cyateganijwe cyo kugira ngo abemeye Kristo bazahabwe ubugingo buhoraho. Ariko rero ikibazo gikomeye muri iki gihe ni uko tubona ko abantu benshi bafite ko kw'ishyaka, bakagira ishyaka ryo kugira ngo basobanukirwe, abandi bakagira ishyaka ryo gukurikira gusa ibyo babwiwe, ibyo bumvise, ndetse bigahera aho ngaho. Ariko rero icyabaje ni uko ibyo byose biri kuba ni ibintu tuba dufite twarabwiwe, twarabwiwe ko mu bihe bya nyuma hazabaho abantu bazaba badushuka, batwe twigisha bikurura inyungu zabo. Ndetse ubwo basoma neza muzareba nko mu rwandiko rwa Petero rwa kabiri, niba ari ku gice cyaho cya kabiri, none aho hantu avuga neza ukuntu mu bihe bya nyuma abantu bazaba bishyiraho bavuga bitwaza ijambo ry'Imana, ariko bifitiye izindi nyungu atari uko gusa bafite ishyaka ryo kugira ngo imitima y'abantu ikire, ahubwo babifitemo inyungu. Nubwo ari amagambo ntabyumva atari ngombwa kwenda twahita tuyasoma, kuko mu cyo ngambirije cy'uyu munsi ntabwo nshaka kugira ngo tugaruke kuri ibyo bintu byabaye kera, ibyo ukuntu tuzahura n'ibihe bya nyuma. Icyo nshaka kugira ngo ngereho cy'uyu munsi ni ukugira ngo buri wese agerageze kureba, asuzume akurikije ibyanditswe, akurikije umucyo duhabwa n'ibyanditswe byera, arebe niba ibintu akurikiye, ibyo yabwiwe, niba koko bifite ishingiro, niba koko bishobora kuba biri mu nzira Kristo aduhamagarira kugira ngo tuzagere mu bwami bwo mu ijuru. Ibyo ni byatuma buri wese ashobora guhunga ibinyoma biriho by'ubu ngubu, akava mu rujijo rukurwa n'amadini ariho muri iki gihe. Ubwo rero nabatindiye, nashakaga kugira ngo turebere hamwe icyigwa kivuga uko byagenze kugira ngo itorero rihabwe umugayo. Bamwe na mwakwibaza ngo itorero rivugwa ni irihe? Itorero riri kuvugwa aha ngaha nshaka kugira ngo tuganireho ni iryo muri iki gihe cya nyuma.
ibihe turimo ni ibihe koko Imana yavuzeho. Ndagira ngo rero turebere hamwe twese, turebe uburyo duhagaze muri iki gihe, noneho turebe nanone ibyo Imana idusaba, turebe niba koko ibyo Imana idusaba aribyo duhagazemo. Noneho igihe turamutse tubonye neza ko yenda hari ibyo tubangamira tutagera mu nzira uko bikwiriye, nta kindi kiba gikwiriye nicyo ko umuntu yagombye gusubira mu nzira akanyura mu nzira ikwiriye nk'uko Kristo abidusaba. Bitaba ibyo ngibyo cyangwa mbese ari ukwigendera, none umuntu akaba ari kugwa muri iyo mitego y'umwanzi yo gutera urujijo mu bantu. Ariko ndagira ngo tubanze twumve iki kintu. Mu bihe byatambutse bya kera byose, Imana iravuga ko nta kintu na kimwe ikora itabanje kubwira abana bayo. Ayo magambo aboneka mu gitabo cy'umuhanuzi ya Mose, igice cyawo cya gatatu, umurongo waho wa karindwi. Noneho umuhanuzi nanone Habakuki ku gice cyabo cya kabiri, ku murongo waho wa gatatu, nawe aratubwira ati ubuhanuzi bwose buba bufite igihe bugomba kuzasohoreza. Yabibutsa akongera akavuga ati tubitegereze twitonze, tubitegereze kuza bwo bizaza. Ibi bice bibiri, aya magambo y'umuhanuzi Amosi utubwira ko nta kintu na kimwe Imana ikora itabanje kubwira ubwoko bwayo, birasaba kugira ngo twibaze neza, mbese ibintu byatambutse byose Imana yari yabaga ukuntu yabaga yarabivuze koko? Kugira ngo turebe ibyo byanditswe tugiye mu buhanuzi dusanga ko ari ukuri pe. None se ko nanone dusanga hari igihe ubuhanuzi bumara igihe kirekire butari bwasohora, kiba gisabwa rero uko abantu baba bagomba kubutegereza kuza bwo bigomba kuzaba. Icyo ni ikintu tugomba gushyira mu mitwe yacu nk'abantu dushaka koko gukora ibyo Imana ishaka, dushaka gutunganira Imana. Ubwo rero nk'uko turi muri bihe bya nyuma, birasaba kugira ngo turebe neza, mbese ibihe byatambutse ni biratumarira iki kuri ubu ngubu? Kuko ibihe byatambutse tubifata nk'amateka. Ayo mateka rero abereho kugira ngo tuyigireho, noneho turebe aho turi ubu ngubu, bidutere noneho gusobanukirwa n'aho turi kugana. Iyo tumaze gusobanukirwa n'aho turi n'aho nuko tumeze, bituma nanone dushobora gukora icyo nakwita ukwisuzuma. Ukwisuzuma nk'uko umugaragu w'Imana none Pawulo yandikiye Abakorinto ku gice cyaho cya kabiri, ku murongo waho ni igice cyaho cya 13, ndumva ari umurongo wa gatanu rwa kabiri rw'Abakorinto, igice cya kabiri ku gice cya 13 umurongo wa gatanu, nibwo yababwiye ati ngaho nimwisuzume ubwanyu murebe niba koko mugihagaze mu byizera. Ibyo rwose ni ikintu buri wese yagombye kureba, nawe akisuzuma akareba koko niba agihagaze. Ndagira ngo rero noneho icyo kintu tukizirikane, turebe ko mu bihe biri imbere koko twazashobora kubihagararamo neza, ariko byose ibyo bizakorwa ari uko turushaho kwisuzuma. Uyu munsi rero nk'uko nabwiye ko ubutumwa tuhagarariye turimo muri iki gihe ari ubutumwa bw'ivugurura n'ubugorozi, ndagira ngo twumve icyo kintu kiduhamagarira kwivugurura, kwisuzuma, maze tugafata
umugambi muzima tugafata ibyemezo bizima bya kigabo bishobora gutuma tuzagerera ubwami bwo mu ijuru mbese tukaba aba Kristo koko tukaba abagabo b'ukuri bahagara mu kuri maze tukazashimwa ubwo Kristo azaba avuga ati ngaho abagaragu banjye bakoze neza ibyo rero kugira ngo dushobore kubireba neza ndagira ngo turebe icyo kintu kitubwira ngo byagenze gute kugira ngo itorero rihabwe umugayo ribe Lawodikiya munyemerere ngaruka kuri ikintu nabwiye cyo kwisuzuma tubanze turebe niba koko ni mu bihe bya kera icyo kintu niba kitaragize icyo bimarira ba sogokuruza cyangwa se abakurambere bacu gusa iyo turebye neza kuva kera kose ngo nahera nko mu gihe cya Adamu na Eva Imana buri gihe cyose yiyobora itorero ryayo ikagenda ryereka ibihe bikomeye rigiye guhura nabyo kugira ngo rishobore gushira amanga maze rishobore kugira ubushishozi maze ibikorwa navuga ngo bibi umwanzi aba yariteze rishobore kubimenya maze ribinyure ku ruhande ihagarare koko mukuru abashoboye rwose gukurikira amabwiriza Imana yabaga yatanze twagiye tubona ko bagiye batsinda ibigeragezo duhereye nko ku rugero runaka mbabwiye rwa Adamu na Eva dusanga ko muri kiriya gihe cye Imana yari yamubwiye yamwihanangirije ndetse yatumaga ngo bamarayika kugira ngo bamwigishe bamuhora musubiriramo bamubwire ibyenda ko kugira ngo noneho umwanzi naza aje kumureba aje kumushuka ashobora gusobanukirwa kuko avuga ati kuko uyu mwanzi ibi ntabwo ari iby'Imana ishaka noneho ahagarare mu kuri nk'uko bikwiriye ariko noneho nuko tubona ko iyo dusomye igitabo cy'inama y'agakiza igitabo cyitwa Histoire de la Redemption kuri page yaho page yaho ni ya 26 na 28 dusangamo y'ukuntu nyine abamarayika bagumye kugenda baburira Eva na Adamu ariko ntabwo byabujije ko umwanzi yakoresheje uburiganya bwe bwose akoresha ubwenge bwe bwose maze abata mu gishuko muzi uko byakurikiye uko byagenze nuko Imana nk'uko itubwira ko icyaha iko icyanga kandi ikabigomba kujya icyaha icyakurikiyeho nuko Adamu yatandukanye n'ubushake bw'Imana maze Imana imurukana muri Edeni isano yari hagati ya Adamu umuntu Imana yiremeye umuntu yaremye ukunze haba hajemo igitotsi haba hajemo impera ituma Adamu atongera kugira gusabana neza n'Imana nk'uko byari bikwiriye ariko noneho tubona ko nanone icyo gihe nyuma yaho yamubwiye ati iki kibazo ibyo byose kuko Imana yari ifite gahunda ishaka uburyo icyo kibazo igikemura yemera kuzatanga umwana wayo kugira ngo azakemure azagungire agarure isano hagati ya y'uwacumuye n'Imana kuko icyaha aho kiri ngo Imana n'Imana icyo gitandukanya Imana n'umunyabyaha izo mpamvu icyaha kiba kigomba gukurwaho n'izo cyatumye Kristo nanone aza akitangira twese muri isi kugira ngo nk'uko nanone tubibona nuko igihe cyakomeje cyose itorero ry'Imana twavuga nk'abakurambere bacu dukomeje muri icyo gihe cya Adamu na Eva tubona ko hakurikiyeho urubyaro rwe Abeli na Kayini tuzi uko byagenze Kayini yumvira Satani
ariko abiri kuko yakiranukaga yagumye guhashikama kuko yabaga avuga bati ibi ni ibintu twigishwa tutagomba gukora, ariko Kayini akavuga ati ariko si wakora n'ibi ngibi hari icyo byaba bitwaye, ubu byari byo kugira ngo niyongereho ibyo Imana itavuze. Ikindi cyakurikiyeho ni uko tubona ko mu rubyaro rwubaha Imana rukomeza kuzamuka kuri Seti, bigakomeza tukagera kuri Aburahamu, tugakomeza tukagenda tukazagera kuri Isaka, tukazamuka tukagera none kuri Yakobo, tugakomeza tukagera ku bwoko bw'Isirayeli, ari bwo mbese twagombye no kwigiraho cyane, kuko aho nibura ntabwo bireba umuntu umwe, birareba ubwoko bwose. Tubona ibindi bishuko na none byakomeje kugenda biza byegera ubwoko bw'Imana, maze kuko bwabaga buri kunyuranya n'inzira Imana yabwiye, bigatuma bikura mu kaga. Ubuyobe mwabonye ko bwinjiye mu bwoko bw'Isirayeli bukuruwe na Salomo, washatse kugira ngo yihuze n'ab'isi ajye gushaka abagore mu banyamahanga, kandi Imana yari yabibujije, yibwira ngo yenda koko ngo ni ikintu cyiza ari gukora, ari gukoresha ubwenge bwe. Mwabonye ingaruka zose zagikumye kugenda zikurikirana ubwoko bw'Isirayeli kurinda bugera ubwo bujyanwa mu bunyage, na none bunyage bwari bwaragivuye muri Egiputa kujya busubiramo. Ariko icyo gihe cyose icyo tubona ni uko Imana baba yahagurukije abantu bayo, yahagurukije abahanuzi kugira ngo bongere basobanurire ubwo bwoko kugira ibigiye kuba, ndetse yababwiraga ikihanangiriza, igatuma umuntu umwe, igatuma babiri, batatu, ari ukugira ngo bose barusheho babaho, barebe niba hari abashobora kumva koko bakava muri ibyo bishuko. Ariko icyagaragaye ni uko ubu byabujije ko bamwe nyine bamwe barabyemeraga, abandi ariko bakanga, maze ariko tubona kiriya gihe icyo byaje kubabyara ni uko babajyanyeho iminyago bajya i Babuloni. Noneho tugarutse tukagera no ku gihe cya Kristo, ubwo Kristo yazaga, batubwira ko Kristo yaje asanga ngo mu isi harimo ubuyobe, harimo ubuyobe. None se ubwo buyobe bwari buriho kubera ko byanditswe byabaga bitaratambutse kuri bitaraha bitara bidahari bidafite abantu ndetse bashinzwe kubibasomera. Subira inyuma gatoya, nabibutsa yuko mu gihe cy'umwami Manase n'umuhungu we Amoni habayeho ubuyobe bukomeye cyane. Ariko icyo tubona ni uko umwami Josias yakoze ubugorozi, ariko ubwo bugorozi nanone kugira ngo abukore byabaye ngombwa ko yabonaga ibiri kuba, ariko byinshi ntabisobanukirwe. Aza gusanga ngo hari igitabo cyitwa cyabaga kirimo amasezerano y'Imana, igitabo cyaba cyaranditse cya gitabo Mose yari yarahawe cy'isezerano, cyabaga kirimo amategeko n'ibyo agomba gukurikiza. Ikindi ariko icyo gitabo ngo cyageze ubwo kimara imyaka n'imyaka batazi aho cyagiye, ngo icyo gihe bari gusana inkike zo kuri Yerusalemu, nibwo baje kubona babona mu igitabo hano kibitse cyabaye bacyabayeho cyajugunywe. Ngo nibwo noneho umutambyi yagifashe agishyira umwami ati reba. Umwami akimara kubibona ngo yarasubiye, ngo nibwo bwa mbere yari abonye ibyo bintu, ngo ntabwo yari yarigeze abimenya. Ariko nubwo byamuteye ishyaka ryo kuvuga ngo reka nyabuneka dore koko turi mu byago, turi kugenda tubugira ibibazo byose turi guhura nabyo turi kubibona kubera ko turi gusuzugura Uwiteka Imana yacu. Maze ngo icyo yakoze, yahamagaje abakuru, ahamagaza ubwoko bwose, maze ngo ubwe ngo afata igitabo arasoma, abwira ubwoko bw'Isirayeli ati mugomba bagomba guhindukira bakahindukira Uwiteka. Ndetse icyo gihe koko byatumye ngo n'abandi bose bahaguruka bavuga ati koko ibintu byakomeye, kuko burya hari byinshi tutasobanukiwe.
nkaho rero icyo mbona ni uko hari umutego satani akunze gutega abantu kugira ngo tube tukurikira ibintu tutazi impamvu tubikurikiye tudasobanukiwe. Icyo gihe kigaragara ni uko abantu batarekaga gutamba ibitambo barasengaga kuko n'ubundi basaba kuko baba barabigize mu mihango nk'uko byabaga biri kuri gahunda bakabikora gutyo gusa babikora gutyo ariko urumva ko icyo gitabo cy'isezerano ntabwo ari bazokira. Ikindi se gitangaje none se ntabwo hari hariho abarewi bari barahawe umurimo kugira ngo bajye barinda ibyara by'imana none se ubu byari byaragenze hari ikintu twagombye kwibaza. Maze rero bene data no mu gihe nk'iki turimo ntimuzatangazwe n'uko mushobora kuba hari byinshi n'ubu ngubu bamwe batamenya badasobanukirwa kubera ko abashinzwe kubibasobanurira ubwabo nabo ntibabibabwira kubera ko babifitemo izindi nyungu kuko baramutse bababwiye icyatuma hari bimwe babura mu byo cyangwa se byakwica gahunda zabo uko uko babiteganyije washaka ndetse yavuga neza yeruye ko ntabwo ari ukuvuga ngo ni inyungu z'abo bantu gusa ahubwo twagombye kubona ko hari umutego satani aba yarateze aba yarashyize akaza mu ibanga akabereka ati muze turirimbe turirimbire Uwiteka tuvuge amasengesho rwose dutange amaturo duhimbaze Uwiteka maze tuzabona imigisha. Nagira ngo uwagishaka wese kugenzura akareba ibiba muri iyi si bikorwa n'abo ngabo bavuga ngo ni abashinzwe kuyobora abantu kugakiza yewe ndagira ngo amagambo Kristo atubwira ngo tuzamenyera ku mbuto zabo ibyo nabyo byagombye kuba kintu kimwe umuntu yagombye gushingira akavuga ati koko ibi bintu ndi gukurikira bifite aho bishingiye cyangwa nta bishingiye. Maze rero ndagira ngo ngaruke kuri kiriya kintu navuze gatoya cyerekeranye n'ukuntu Kristo ajya kuza ngo yasanze hariho ubuyobe hari amagambo tubona mu gitabo cy'inzandiko za kera Promesse écrite batubwira ko ngo kuri paje yaho ndebe neza kuri paje ya 198 n'umunani ndebe neza mbese 198 n'ibuka neza yeye ni kuri paje ya 198 baratubwira ko ngo les juifs adoraient le temple et n'importe quoi qui fit dit contre ce bâtiment les remplissait d'une plus grande indignation, comme si ces mots eussent été dirigés contre Dieu. Muri kiriya gihe Kristo ajya kuza hari hari uburyo bukomeye cyane babaga barafashe intekerezo z'abantu intekerezo abantu bakazibayobora kubabwira ati inzu y'Imana aho kugira ngo batekereze ku iki iyo nzu imaze nicyo yagumye no gukorera yagumye kubamarira ahubwo bakabona ko gusa bifitiye inzu yabo y'urusaruro inzu yabo nziza. Nimusoma neza amagambo tubona muri Matayo ku gice cya 23 aho Kristo yereka intumwa ze uburyo zigomba guhagarara maze yakomeza ku gice cya 23 kugira ngo uhere ku murongo wa 13 ugakomeza ndetse ukagera no ku gice cya 24 mu ntangiriro zayo ugitangira tubona amagambo akomeye cyane ukuntu Kristo yari kubereka kuvuga ati aba bantu harimo iburyarya mu bikorwa ntabwo abantu bahagaze mu itorero nk'uko byari bikwiriye. Umurimo Kristo ngo yari afite gukora yari wamuzanye wari uwo kugira ngo abantu yongere ngo abasubize ku rufatiro nyarwo abereke agakiza. Ako gakiza tuvuga ni ya nama ni bwa butumwa bwabwiwe Adamu na Eva ubutumwa bw'agakiza bwo kubwira ko bazabo hazabona umucunguzi
twavuga ko ari muri icyo gihe nyine Kristo ubwo yari aho ngo ari muri igihe cyari kigeze cyo kugira ngo twavuga ko hari igihe cyagomba gutambuka bakabona umucunguzi. Uwo mucunguzi ari we nanone wabonye wagomba kongera akagorora ibintu akabishyira mu nzira nyabyo. Uwo nguwo nanone ni we nanone wongeye aravuga arongera asubira mu ijuru kandi akazagira igihe azagaruka. Izo mpamvu rero muri iyo nama y'agakiza, iyo nama y'agakiza ubwo butumwa bwo kuva mu gihe cya Adamu na Eva nibwo nanone bukomeza bukarangiza bukazarangiza imperuka bukazageza ku gihe cya nyuma. Noneho ntabatsindiye gatoya ndagira ngo twumve iki kintu. Ubwo buyobe ngo bwari buriho ariko ikitwereka ni uko ngo Imana byose yarabitanze ku murongo byose yabisobanuye. Mwibuke niba nk'abasomyi nk'abantu biga byanditswe tubona ko ubuhanuzi bwa Daniyeli, ubuhanuzi bwa Daniyeli bwatanzwe mu myaka 600 mbere y'ivuka rya Kristo. Kandi muri ubwo buhanuzi bwa Daniyeli bwasobanuraga byose, bugasobanura ukuntu Kristo azaza mu isi n'igihe azazira. Ariko ikindi kintu nabonye gikomeye cyabwo ni uko ubwo buhanuzi bwa Daniyeli kuva icyo gihe bwatanzwe mu myaka 600 mbere y'ivuka rya Yesu bugumya gutya bukatwereka byose ku bintu bizatukurikirana kurinda tugera ku iherezo ry'ibihe. Ni ukuvuga ngo n'ibi minsi ni umunsi turi ku munsi turi aha ngaha turi kuvugana turi kuganira hari ubuhanuzi bwa Daniyeli buri gusohora. Ikindi twagombye kureba nanone nuko Imana yagiye nanone isubiramo abana bayo ibabwira iti ibintu mubyitondere. Igihe cy'ivuka rya Kristo tubona ko hari abahanuzi be babanje ntabwo nakurwa mbisubiramo cyane mushatse mwafata nka Yesaya. Na Yesaya we yagirongera abwira abasobanura neza avuga ati igihe ngiki cyaho kigeze ni igihe igihe kirageza aho yarakabibutsa byose bigiye kuzaba ibyo kujyanwaho iminyago y'i Babuloni n'ibira byose byagombaga kuba byarababereye. Navuga ko byagombaga kuba byarabereye akabaro, byagombaga kuba byarabereye ikintu cyo kubibutsa cy'uko ibyo Imana yavuze gukora ukuri. Ari na byagombaga igihe Daniyeli nyine yari ari i Babuloni muri ubu gihe bari barajyanwaho iminyago yavuze byo ibyo yari yavuze byose none byagombaga kongera kubera ubwoko bw'Isirayeli kuko ibyo byavuze bizabaho nk'uko nabyo kuko icyatumye bajyanwa mu minyago byose nabyo byari byaranditswe kandi byaravuzwe. Izo mpamvu rero ngira ngo amagambo y'Imana kuyatubwiye tujye tuyafata kandi tuyashyire mu bwenge bwacu kugira ngo dushobore gutera intambwe uko bwije uko bukeye turushaho kugenda tugana mu nzira y'ukuri. Iyo turebye buri abahanuzi bwa Daniyeli bwatanzwe kuva mu myaka 600 mbere y'ivuka rya Kristo bukagera ku ndunduro turongera tukabona ko ngo mu myaka igeza ku myaka 100 Imana nanone yongeye itanga ubundi buhanuzi. Ubwo buhanuzi ibuha Kristo kugira ngo abugeze ku mbata ze. Reka ayo magambo nyasome kuko ndumva ni amagambo akomeye cyane ngira ngo buri wese azirikane. Ayo magambo tuyabona ni amagambo nyine y'ibyahishuwe, nk'uko navuga ngo ni ibyahishuwe. Twagombye kumva cya magambo nyine impamvu amagambo yaduhishuriwe nk'uko nabwiye amagambo yavuzwe mu myaka 100 mu kinyejana cya mbere ubwo Kristo yari amaze imyaka 70 avuye ku isi. Yatubwiye yari asabye ati ndagira ko nzagaruka, ariko noneho reka twumve icy'amagambo uko Imana yabivuze icyo na none n'icyatumye yatubwira. Mwumve impamvu zayo iravuga iti byahishuwe igice cyaho cya mbere ndasoma turagera ku murongo wa gatatu baravuga ngo ibyahishuwe na Yesu Kristo
ibyo Imana yamuhereye kugira ngo yereke imbata ze ibikwiriye kuzabaho, agatuma marayika we nawe akabimenyesha imbata ye Yohana. Uhamya ibyo yabonye byose ari ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu Kristo. Hahirwa usoma amagambo y'ubu buhanuzi. Hahirwa n'abayumva bakitondera ibyanditswe muri bwo, kuko igihe kiri bugufi. Imana ihaye ubutumwa Yesu kugira ngo abugeze ku mbata ze, kugira ngo ababwire ibigiye kuzabaho. None se ibyo tubigize bigiye kuzaba tubifata dute? Ntabwo twabifata ko ari imiburo, ntabwo twabifata mu mabwiriza Imana yatanze kugira ngo abana b'Imana bahagararemo. Nidukurikira neza, mukurikiranye biriya bice dukomeje, muri aya magambo y'ibyahishuwe uhereye ku gice cyawo cya kabiri, nanone ugakomeza hepfo ku gice cya kabiri, ugahera ku murongo waho wa mbere ukageza ku gice cya gatatu, ku murongo wa 22. Muri icyo bice batwereka ubutumwa buhabwa amatorero arindwi. Ubutumwa buhabwa amatorero arindwi nk'uko nk'uko tumaze kubisoma ariya magambo bwari ubuhanuzi bugiye kuzaba n'Imana yo yibwiriye abana bayo bati dore ibintu bigomba kuzabaho, ahasigaye mu byitondere. Ayo matorero arindwi iyo tubisomye neza, abasoma ibitabo n'abahamya igitabo cyitwa Conquer Pacifique, Conquer Pacifique kuri paji yaho ya 521, paji ya 521 niho batubwira ibyerekeye igitabo. Ntabwo ndi kibona, ntabwo ndagifite hano. Niho hatubwira yuko aya matorero ari biriya matorero, uko tuyabona, uko tuyabona mu byahishuwe, n'ibihe birindwi itorero ry'Imana rizanyuramo. Nimukurikirana neza, itorero rya mbere rya Efeso hari ibyo rishimirwa, hari n'ibyo rigawa. Itorero rya kabiri Simurna ni itorero rishimwa. Tukagera ku itorero rya gatatu Perugamu, ni itorero rishimwa naryo ko rigahabwa n'umugayo. Itorero rya kane Tuwatira naryo rirahabwa rirashimwa naryo ko rigahabwa n'umugayo. Tukagera ku itorero rya gatanu naryo rya Sarudi naryo rigashimwa rigahabwa n'umugayo. Tukagera ku itorero rya gatandatu ari ryo Philadelphia rigashimwa. Noneho tukagera ku itorero rya karindwi bita Laodikiya rikagawa rigatsembwa, Imana ubwayo ikarigaya, ntiyigere na kintu na kimwe rishimira. Nkuko tunababwiye, ayo matorero ajyanye n'ibihe birindwi itorero ry'Imana rizanyuramo. Ari byo kuvuga ko itorero rya nyuma ryo Laodikiya ni muri iki gihe cya nyuma turimo, ko turi mu bihe bya nyuma, ni igihe cya nyuma turimo. Ni ukuvuga ngo Imana iratureba nk'itorero, ariko igasanga ari byinshi tugaye. Mbese twavuga ko ari ukuvuga ngo duciriho iteka, bivuze ngo byarabirarangiye nyine, ntacyo mumaze, nimushaka mwikore ibyo mushatse. Ntabwo ari ko ijambo ry'Imana rikutubwira nk'uko bibabwira, kuko ari ubuhanuzi bwatanzwe.
ubwo buhanuzi bugomba kugenda busohora igihe ku kindi gihe ku kindi. Mwibuke amagambo, numva ntabwo mwibuka neza ku ipaji, ariko ayo magambo yenu mwese murayazi. Hano tubwira ngo mbese ngo Kristo nagaruka azasanga kwizera kukiri mu isi? Mwibuke nanone na wa mugani Kristo nanone yatubwiye werekeranye iby'abakobwa icumi, hakaboneka ngo hari bamwe bari basinziriye nta n'amavuta bafite pe, ariko ngo hari n'abandi bari basinziriye ariko nibura bafite amavuta. Ariyo kitwereka ko nubwo muri ibihe bya nyuma bimeze bityo, hari abazumva inama Kristo yatanga, inama ari kugirira itorero rya Laodikiya, arizo ngira ngo tusome nazo dusomeho, tutume aya magambo ari kubwirwa itorero, kugira ngo aya bazumvira ngo iyo na izo nama Kristo atanga, abo ngabo bazaragaranwa na Kristo. Bitabaye ibyo ngibyo, Kristo ntabwo yabagaruka aje kujyana. Ibyo byose icyo tuzi ni uko buhanuzi tubwira ko azagaruka aje kujyana itorero rye, nuko azasanga hari itorero rye, azasanga abantu bahagaze ku mahame, azasanga abo bose bumvira amabwiriza Imana iba yatanze, abo ngabo bazatsinda ibigeragezo bya Satani, maze abo ngabo nibo bazajyana nawe, nibo bazaragaruka nawe ubwami bw'ijuru. Amagambo wumva ko twumva uko yabwira itorero rya Laodikiya, twumve n'inama yari ihaye. Igice cya kabiri ni ku gice cya gatatu guhera ku murongo wa cumi na kane, ntatubwira ngo urwandiko rwandikiwe ab'i Laodikiya, wandikire marayika w'itorero ry'i Laodikiya uti uwiyita Amen, umugabo wo guhamya kandi ukiranuka w'ukuri, inkomoko y'iby'Imana yaremye, aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe yuko udakonje kandi ntubiri. Iyaba wari ukonje cyangwa wari ubize, nuko rero kuko uri akazuyazi udakonje ntubire, ngiye kukuruka kukuvuga uti ndi umukire, ndatunze kandi ndatunganiwe, ntacyo nkennye, ariko kandi utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa kandi uri umukene w'impuhwe ndetse wambaye ubusa. Dore ndakugira inama, ungureho izahabu yatunganijwe mu ruganda, ubone uko uba umutunzi, kandi ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isoni y'ubwambure bwawe zitagaragara, ungureho umwenda kugira ngo umwenda wera, ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isoni y'ubwambure bwawe zitagaragara, kandi ungureho umuti wo gusiga ku maso yawe kugira ngo uhumuke. Abo nkunda bose ndabacyaha, abahana ibihano, nuko rero gira umwete wihane. Dore mpahagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi nzinjiriwe dusangire, unesha nzamuha kwicarana nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami, nk'uko nanjye nanesheje nkicarana na Data ku ntebe ye. Ufite ugutwi niyumve iby'Umwuka abwira amatorero. Mbega amagambo akomeye! Sinzi niba tubifata koko ko ari amagambo Imana ubwayo yivugiye, yabwiye ati muyandike kandi muyabwire aba bantu, mubwire abo bantu bageze muri iki gihe cya nyuma, mubwire abo bantu njyewe nawe na abo muri ibi bihe twese tubwirwe aya magambo, maze reka tukayabwirwa nk'itorero bati muribwira ngo mufite ubukire, muribwira ngo muri kureba, muribwira ngo
ntacyo mubuze, ariko Imana ikavuga ngo turabatinde, turi impumyi. Maze ikongera ikatubwira ati noneho ndakugira inama, waguze nka kweri, waguze ugure izahabu yatunganijwe mu ruganda kugira ngo ushobore kubigira, ugure imyenda yera kugira ngo uhishe ubwambure bwawe, kandi nanone ungure n'umuti wo gusiga ku maso kugira ngo ushobore kureba neza, kugira ngo ushobore kwimenya uko uri. Ikindi nanone yongeraho aravuga ngo icyo nguhamagara, arongera avuga ati noneho mpagaze ku rugi ndi gukomanga, mpagaze ku rugi ndi gukomanga kuko nshaka kwinjira. Ariko umuntu, umuntu ku giti cye, umuntu ku giti cye nakingura nzinjira dusangira. Twakongera tukibaza kuki ubu butumwa noneho mukuru uko birangira bakutubwira ngo mpagaze ku rugi ndi gukomanga ku mutima w'umuntu kugira ngo umuntu ubwe, umuntu akingure. Noneho ntabwo iki kintu sinzi niba tukibumvaho neza kimwe, ariko ikigaragara ni uko ukwihana, umuntu yihana ku giti cye. Ikindi tugomba kubona nanone agakiza, nk'uko tubizi agakiza ni umuntu ku giti cye, kuko ntawe uzaraga mu bwami bwo mu ijuru ngo kubera ko yari ari kumwe na ba runaka na ba runaka, kubera ko yajyaga mu materaniro, kubera ko yigishijwe na ba runaka na ba runaka, kubera ko avukana na ba runaka na ba runaka, ntabwo umuntu azajya mu ijuru kubera ko ari umwana wa runaka. Oya, umuntu ku giti cye niyakira Kristo, Kristo azamuha imbaraga z'umwuka wera, izo mbaraga z'umwuka wera zizagenda zimushungura, zimwereka ikibi, nawe agire ngo icyo asabwa ni uko agomba kugira umwete akihana ibyo yamaze kumenyaho icyaha, kugira ngo noneho ashobore gutunganira Imana, ashobore kuzaraganwa na Kristo. Kristo nagaruka kuzasanga, kuko turi abantu nyabo duhagaze mu byizere. Iryo torero rya nyuma rya karindwi kuri ubu ngubu simbizi, turabona ko hari amatorero menshi cyane, amenshi yatangiriye bamwe ntibanakizi, ndetse ntabwo bamwe byiza bashaka no kubitekereza ngo bamenye impamvu zabyo. Ariko aya madini yose turi kubona ariko arayavuye, twavutse tukayasanga, araya yaje dusanga, nawe ndashobora kuzaza, ndagira ngo nongere nihanangirize abari gukurikira, abankurikira bari kumva ibyo turi kuganira aha ngaha, ko bagomba kwitonda, kwitonda. Aya madini yose ntabwo yaba yaraje aje kugira ngo atuyobore ku Mana, ahubwo ari kuza nayo asoza ubuhanuzi. Navuga ngo ubuhanuzi iyo dusomye nko muri Matayo igice cya 24 ku murongo wa 4, Yesu aravuga ati mwirinde hatagira umuntu ubayobya, kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ni njye Kristo, bazayobya benshi. Twareba nanone ibyo ni Kristo abyivugiye. Pawulo sinzi niba nakwirwa nawe isomo ibyo Pawulo yaya nawe yagiye abatubwira ayibutsa benshi, ariko noneho reka simbikire kuri aya magambo nanone ya Petero nigeze kubabwira mu mwanya numva yenda ari ngombwa ko nayo basomera yo, kuko biri kutwereka uko ibihe bimeze n'izi ngorane turi guhura nazo. Uhere kuri iki gice cyawo cya kabiri batubwira ngo ibyerekeye abigisha b'ibinyoma ngo ariko nk'uko hariho abahanuzi b'ibinyoma badutse mu bwoko bw'Abisirayeli, niko no muri mwe
hazabaho abigisha b'ibinyoma bazazana rwihereranwa inyigisho zirimo ibice zitera kurimbuka ndetse bazihakana na shebuja wabacunguye bizanire kurimbuka gutebutse. Ingeso zabo ni z'isoni nke benshi bazazikurikiza batukisha izina ry'ukuri batukishe inzira y'ukuri kandi irari ryabo rizabatera gushaka indamu kuri mwe bababwiye amagambo y'amahimbano ariko iteka baciriweho uhereye kera ntirizatinda no kurimbuka kwabo ntiguhunikira. Aya magambo no tuyafate nk'ubuhanuzi Kristo nawe yavuze Petero nawe yasubira yongeye hari kuyasubiramo navuga ko byanditswe hano tubona henshi cyane Pawulo ndetse niwe yari ahanganye nabo cyane n'abantu bari kugenda bose bazana inyigisho z'ibinyoma ariko waga muri Petero twatubwira ati abo bantu bazaza bishakira indamu iyo twagumye kureba niba muri iki gihe koko ibyo turi gukurikirana n'ubu muri iki gihe cya nyuma aya matorero nk'uko nabwiraga ni amatorero murabona ko ari menshi cyane twagombye kureba niba mbese amagambo ari kuvugwa ahangaha abwirwa Laodikiya ari kubwirwa bande kuko nitujya mu buryo bw'amateka nk'uko nabwiye ko birabihe birabi ari amatorero arindwi ajyanye n'ibihe birindwi hari igihe mushobora kubona mukamenya mumenya itorero rwirwe ryaryo nuko nk'ubu ngubu tuzi ko hariho amatorero itorero rya idini ya gatolika kuko nabo bakunze kuririmba ati ikomoka ku ntumwa ntabwo babeshya pe ni ryo dini rya mbere mu bihe bya mbere ariko tujye muri bihe birindwi ibyo bihe birindwi dufite igihe cya mbere kirangira batubwira itorero rya mu itorero ryaba Efeso niyo musomye neza ubona ko harimo ari ni itorero rirebana n'igihe kinini ubwo ni ukuvuga ngo igihe Yesu yabaga ari kubwira itorero ry'Abefeso imwe y'imyaka ijana bo mbese twavuga ko ari kuri bo byari bigiye kuba nk'amateka ariko hariho abakiriho aho ngaho nka Yohana n'abandi bari barabaye nyine bari muri iryo torero rya mbere ryo mu gihe kinini abo babwa ubwo butumwa hakurikiyeho akarengane gakomeye cyane ariko kabwirwa ari itorero rya Simuruna kugira imyaka 300 muri iyo myaka 300 haza kiriya kintu cy'ubuyobe cyo kugira ngo itorero ngo kugira ngo akarengane kagabanuke ryihuza na leta ryihuza n'ingoma y'abaroma ku gihe cya Constantin noneho ibyera by'imana bemera kubishyira ku ruhande ari naho isabato y'imana none bayibagiwe bayishyize ku ruhande kugira ngo bahite bigira bisengera iby'ikigirwamana cyabo cy'izuba ariyo cy'umweru ubuyobe buba burinjiye icyo gihe dukomeye tukazamuka tubona ko abitwa abaprotesta bo baje kuzaza mu gihe cy'itorero rya gatanu bita Sarudi aribo batangiye kuza ry'ubworozi mu gihe cya Baruteri ubwo abo bari muri kumva bamwe uri kuhita mwiyumvaho muri icyo gihe cyabayeho cy'ubugorozi bwabayeho icyo gihe amatorero yagumye kuba menshi ayo matorero agenda nanone bitewe n'uko bamwe bagiraga imyumvire itandukanye bagahita bakuvuga ngo twe turi kumereza ibi ngibi turajyana n'abantu na kanaruna bamwe baba abatista abandi baba metodiste abandi baba abo kwahoza abandi baba angilika mbese haboneka amatorero menshi nizo mpamvu nsaba kugira ngo muri bari kunyumva baba mu matorero baba mu madini hirya hino
bagombye kuzakurikira no bakareba bakamenya aho baturutse, bakavuga ati mbese itorero ryacu ryabayeho biturutse hehe, bakamenya impamvu zacu. Bitabaye ibyo ntabwo baba bari gukurikira ibintu batari gusobanukirwa neza, batazi n'aho bari kujya. Ikigaragara ni uko abo bose ubitekerejeho neza, ntabwo ibyo bintu byaba byarabayeho ku mugambi w'Imana. Urugero nabaha ni uko nanone, ni uko mwibuka igihe Pawulo urwandiko rwaho rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya mbere, ntabwo mbyasomera ariko muzabyisomere namwe, hari hariho ikibazo nanone kimeze nk'icyo cyabo cyabaye icyo gihe cy'amadini turi kuvuga. Ni uko abantu bari bazi kwicamo ibice, abantu bari kwicamo ibice, bamwe bavuga ngo genda wa Pawulo, genda wa Apolo. Ibyo byose byabagaho ntabwo byabaga ari ku mugambi w'Imana, ahubwo byari ibyo kugira ngo gusa bice bizanemo zizane bizanemo ibice abantu bagwe mu bishuko, maze bizanire kurimbuka. Ari byo tubona ko Satani mu mikorere ye, ibyo byose ntibyazaga ku mugambi wa Satani wo kugira ngo umurimo w'Imana cyangwa ubutumwa bagomba guhabwa bwagombye kubagira bw'inama y'agakiza bwagombye kubagarura kuri Kristo, maze noneho abantu bigire ku ntekerezo zabo. Ubwo amagambo nk'uko nabwiraga ni mu isomero ubwanyu muri iki gitabo cya urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto kuhereka umurongo uhereka umurongo wa cumi nibwo avuga ngo Pawulo yari ari guhana itorero ry'i Korinto kutirema ibice. Ari guhana kugira ngo duto ryo kurema ibice, nubwo kurema ibice ibyo ari byose ntabwo abo bantu bose baba bayobowe n'umwuka umwe ntibishoboka. Hari ibi bice bibayeho byinshi, hagomba kuba hari abari gukurikira ukuri, hari n'abantu batari gukurikira ukuri. Nizo mpamvu na muri amadini turimo muri iki gihe cyacu turi kubona hirya hino, kuko ndi kubabwira nti buri wese ugende mureba aho yagiye aturuka, ntabwo amadini yose yaba ari kubajyana kuri Kristo, ntabwo byaba ari byo pe. Kuko nukurikirana hari ama ahubwo bari gusohoza buriya buhanuzi tumaze kubona muri Petero yavuze na Yesu yabwe yivugiye, ko abo bantu bazaba bifite izindi nyungu. Abandi bati iryo torero rya nyuma noneho ryaba rivugwa ni irihe? Iyo tujye mu buhanuzi nk'uko nize kubabwira, ubuhanuzi bwa Daniyeli bwatanzwe mu myaka 600 mbere y'ivuka rya Kristo. Ubwo buhanuzi bwaje butwereka ko hari itorero rizaba. Itorero ryagomba kubaho. Iyo tubikurikiranye neza tubona ko hari ubuhanuzi bwa Daniyeli ku gice cyabo cya 8 umwaka 14 bwatubwiraga ibyerekeranye n'iby'imyaka 2300. Ntabwo njya muri busobanuro bw'uburayi burambuye, ariko ikigaragara ni uko ubwo busobanuro duhabwa bwatubwira ko ubuturongo bwera buzezwa, bakurikiranye ubuhanuzi bakigwa neza barabaze neza basanga ko icyo kintu cyagombaga kurangira mu myaka 844. Muri icyo gihe 844 noneho tujye mu mateka turebe icyo kintu cyabayeho. Nuko nk'uko nabwiye ko muri icyo gihe cya hari hamaze kuba amatorero menshi y'uruvangitirane muri cya cy'abaprotestani bari gucika intege, habonetse nyine intege nkeya, biragaragara ko intege nkeya zagomba kuboneka, kuko umwuka w'Imana wagombaga gukoreraga muri abo bimbuzi ba mbere ba Rutere n'abandi ntabwo ari wari ugikora, ahubwo bari abantu batangiye kugwa mu mitego ya Satani. Muri izo ntege nkeya ubwo ngo byari igihe cyabaye ngombwa ko Imana yongera guhagurutsa abana bayo, nubwo yaha umugaragu w'Imana Mireri yatangiye gusoma amagambo y'ibyanditswe ya buhanuzi nyine bwa Daniyeli buriya byibyerera bane by'imyaka 2300, barakurikirana baravuga bati yewe ati ubuturo bwera buzezwa. Kuri bo bumvaga ko Imana izaza kurangiza
ibibi biri muri iyi si, maze bikaba hakaboneka undi mucyo. Ariko ntabwo ariko byagenze. Ntabwo ariko byagenze, ahubwo hari ikintu Imana nyine yari yateguye cy'uko ubuturo bwera bwagomba kwezwa. Noneho iyo tugiye mu byicirwa cyane cyane by'ubuturo bwera, twibuka ko umutambyi mukuru yajyaga ahera cyane rimwe mu mwaka agiye gutambira ubwoko bwose kugira ngo buhabwe imbabazi. Nibuke ko ahera ariho abatambyi bandi bajyanaga amaraso yo kugira ngo aba bantu babarirwe ibyaha by'abaga barakoze, kuko umunyabyaha we yazanaga igitambo cye akabonwa agafata ngo ku gahanga k'intama yizaniye akavugiraho bakavugiraho ibyaha bye, noneho bakayikata amaraso maze akabona aratembye. Kuri we ibyo byari ikimenyetso cyo kumwereka ingaruka z'icyaha, ko icyaha cyaha cyagomba kumena amaraso, ari byo byasobanuraga ko umukristo nabwo bakuzapfira. Noneho twakurikira tugasanga ko muri icyo gihe cyose ubwo buturo bwagombaga kuzezwa. Iyo umutambyi yajyanaga ibyo byaha bikagira ubwo bigera ahera cyane, byagombaga kugira ngo bihavanwe, ko ari cyo cyatubwira bitubwira izo ntambwe eshatu zigomba kuzaba kugira ngo Kristo nawe arangize iby'icyaha muri isi. Ubwo mbese uburyo bw'ubuturo bwari bwarubatswe n'uburyo ibyagombaga byakorerwagamo byari uburyo bwo kugira ngo abantu turusheho gusobanukirwa n'inama y'agakiza, urica amategeko y'Imana, nta kindi cyagukiza uretse amaraso. Hariho umuntu ubu ngubu twebwe amaraso yagomba kudukiza amaraso ya Kristo. Ndumva ntabwo icyo kigo nakijya mu buryo burambuye, ntabwo ari cyo ngambiriye, gusa nagira ngo mbereke ko icyo kintu nyine kubera imyumvire itarabaye batarumviswe neza, bumvise ko ngo Kristo azaza kuzaza azahita agaruka, ariko bari birengagije ikintu cyagomba kuzakorwa kugira ngo cyo kugira ngo umutambyi mukuru ajye noneho ahera cyane, aho noneho agomba gutangira kuba ari kuvuganira ubwoko bw'Imana, ari kuvuga ariho ari kuvugira be abasaba imbabazi, ari gutunganya ibyaha. Ariho noneho icyo gihe muri iyo mwaka w'igihumbi magana ane mirongo ine na kane ariho hatangiye igihe cy'urubanza, ariko noneho Kristo agomba kuva ahera aho akajya ahera cyane kuba nk'umutambyi mukuru. Aho noneho ubwo dutegereje ko ngo nk'uko kera byakorwaga umutambyi yavaga ahera cyane, ngo yasangaga abamutegereje bose aho ngaho babaga bari mu masengesho bari kwicuza, ariko bati nyaboneka rwose aho yenda ntabwo naba ngo ugiye kugushishyano kuba yenda ngifite ibyaha, ngo abavaga abantu babaga bari kwiyeza. Noneho ngo ubwo umutambyi yagarukaga yavuye ahera cyane ibyaha byabo byose by'ubwoko bwose byaga bibaye, icyo gihe noneho icyakorwa ni uko bafataga ibyaha byari biri aho ngaho mu ahera cyane, babihaga ngo isekurume bita Azazeli ariyo igiranwa na Satani, ibyo ntabwo nubwo mujya mu byimbikemo, bakayohereza mu butayu kure kugira ngo ijyane n'ibyo byaha, ariyo ngo mujye none niyo igereranywa na Satani, kuko Satani bazamukorera ibyaha byose byo yazanye muri iyi si, bityo noneho icyaha kikaba kirarangiye burundu. Ya nama y'agakiza yabwirwaga Adamu na Eva ikaba noneho igeze ku ndunduro yayo. Ubwo rero natwe noneho tugeze ubu ngubu n'ubwo tugutegereje iyo nama y'agakiza, natwe turi muri iyo nzira y'agakiza, turi muri umurimo w'inama y'agakiza yo kugira ngo dutegure abantu kugira ngo igihe nikigera bazabe uko biteguye, bazabe bashobora gutsinda ibigeragezo bya nyuma. Itorero rya nyuma rero iryo ribaye mu gihumbi magana ane mirongo ine na kane rije ari ubuhanuzi buri gusohora. Iryo torero rishimwe, itorero Philadelphia, ngo twabonye ko nta mugabo ryahawe. Iryo torero
ryatangiye gatoya ryatangiye nyuma muri icyo gihe nyine cy'ubugorozi ubugorozi bwo ntabwo aricyo ntabwo bwari butangiye mu gihumbi magana inani na kane ahubwo yatangiye mbere muri icyo gihe cy'ububyutse nabwo cy'ububyutse bwari buriho ni icyo gihe cyiza cyari kiri gutegura abantu bagendaga bava mu madini yabo noneho bavuga bajya kuri ikintu cyo kuvuga ngo bari kwitegura ko Kristo agaruka bigatuma abantu barushaho kwiyeza no gusubiraho no gusobanukirwa no kwihana yari afite umwete koko wo kwihana maze icyo kintu nanone imana mu bushake bwayo cyagomba gutegura nanone kwakira nanone ya sabato y'imana yari yarakandagiwe mu gihe cya kera mu myaka ya magana atatu nibwo nanone yari yongeye yagomba kuzongera ikazahongera kugaruka bityo noneho amategeko y'imana nayo akongera agashyirwa mu mwanya wayo akongera agahabwa agaciro isabato rero y'imana ni uko yahawe iryo torero rya Philadelphia twabonye ryarashimwe noneho nyuma yaho hakurikiyeho itorero bita Laodikiya aricyo nanjye nababwiraga nti noneho tugomba kureba impamvu ni iki cyatumye itorero ryitwaga Philadelphia byagenze bite kugira ngo rihabwe umugayo umugayo twabonye ni kuriya twabonye ko ubuhanuzi nibyo bavuga ko ubuhanuzi bwagombaga gusohora imana ubwo yari yivugiye iti hazabaho intege nkeya abantu bazaba ari kuvuga ngo turakize kandi ari abakene bazaba ari kuvuga ngo turareba kandi ari impumyi abantu bazaba bambaye ubusa bazaba badafite gukiranuka kwa kristo kuko umwenda wera umwenda wera tugomba kwambara ni kristo no gukiranuka kwa kristo ibyo byose rero ngo abo bantu ni uko bazaba bameze niko byanditswe bitubwiye niyo mpamvu rero bene data amagambo nshaka ko twaganiraho mu gice na cyiza gukurikiraho ni amagambo yo kugira ngo dusobanukirwe byagenze gute kugira ngo itorero rihabwe rigerwa rihabwe umugayo nyine ratorero ryitwaga Philadelphia bwa mbere gitangira rizajya rwo rihabwe umugayo rero byose ni uko hari ubuyobozi nanone bwinjiye nk'uko nanone mu bihe bya mbere byabaye ni ukuvuga ngo hari intege nkeya zabaye ariko icyo nashaka kugira ngo nanone mutsindagire aha ngaha ni uko iyo dusomye nanone muri mu gitabo mesaje shuwazi ubutumwa bwatoranijwe volume ya kabiri kuri paji ya 25 niyo batubwira ko ngo ubu butumwa bwa urebana na Laodikiya ubwo ni ubutumwa bwerekeye ku badivantisite b'umunsi wa karindwi kuri paji yaho ayo magambo yenda akarubarikomeye nayasomera batubwira ko ngo le message à l'Odyssée s'applique aux adventistes du septième jour qui ont reçu de grandes lumières et qui n'en ont pas tenu compte. Ubu butumwa burebera Laodikiya burerekeza ku badivantisi b'umunsi wa karindwi bahawe umucyo mwinshi ariko noneho ntibawiteho. aha ngaha ndagira ngo nongere nsindagire aka kantu cy'uko abadivantisi b'umunsi wa karindwi ariryo torero rya nyuma iri torero rya nyuma rya Laodikiya nk'uko nigeze kubabwira ko imana igenda iri hafi y'itorero ryayo iri burire ndetse ikongera ikabisubiramo ndetse ikongera igatuma abantu ndagira ngo mbabwire nk'uko mu mwanya nigeze kubabwira amagambo yari muri Laodikiya yabwirwaga amatorero arindwi ari nk'uko nabwiye ko imana yabwiye yesu ngo yesu kugira ngo amenyeshe imbata z'ibigomba kuzaba ni ukuvuga ngo biriya bihe byose amatorero biriya byose dusoma mu matorero arindwi ni ibintu byagomba kubaho ariko no kugira ngo abana b'imana babibyiteho noneho ku itorero rya karindwi rya nyuma tubona ko imana yongera none ihagurutse umujakazi wayo Ellen White kugira ngo yongere yihanangirize Laodikiya umunsi ku wundi ayibwira ati nyaboneka nimwitondere imana yongera ikamuha umucyo ikamubwira ati ongera ubabwire ibi n'ibi n'ibi kuko
niho twongera kubona ko urukundo rw'Imana nta kibi itadukore, byose bitubwira. Ariko noneho ikibazo kivuka ni uko ngo twiziba amatwi, twanga kumva. Ndetse ngo rimwe na rimwe ibyo nk'uko hano amagambo twabonye ngo Imana yatubwira ngo irabwirana kudukira ngo babo nkunda ndabacyaha. Ariko none kibabaje ni uko ubu ngubu abantu batemera gucyaha, baba bashaka kubabwira ngo ibintu byose biragenda neza. Niba ushatse kuvuga ikosa rivuka cyangwa rikorwa, wowe uri guteza umwuka mubi, uri gutuma abantu bayoba, kubera ko cya kintu Satani akoresha nk'uko kera kose yakoze bikoze byo kugira ngo ibuze abantu kwemera umucyo, ikabibonye urwitwazo. Ndetse noneho abantu badashaka nabo batigeze bashaka gusobanukirwa batari kumenya uburiganya bwa Satani, bakavuga ati koko oya, ikiza ni uko twihamira. Noneho hari icyo nakwita ngo ibi ikintu bamwe bishingikirizaho bakavuga ngo ubumwe bw'itorero. Ese bene data, iyo batubwiye ubumwe bw'itorero ntabwo ari amagambo nanone dusoma mu rwandiko rwa Yohana ku gice cyaho cya 17, ko ariho ntabwo ariho tukaba ariho tubona amagambo twongera kubwirwa ko ngo icyerekeranye n'ikintu cyerekeranye n'ubumwe. Mbese hari ubumwe bushoboka Kristo yaba atari hamwe atarimo? Ariko rero kugira ngo reka ariko aya magambo yarimo Yohana yavuze mu gice cyaho cya 17, abantu ndagira ngo mbasabe muyazirikane, muyazirikane, kuko tutazirikanye tuzabone abantu badushuke batubeke ngo ubumwe bw'itoro. Ubumwe bw'itoro ni iki? Ntabwo ari ubumwe njyewe nawe ugirana na Kristo, noneho twese tubana muri Kristo, mbese tukaba abakristo. Byo ntabwo ngo kuba umukristo ni kuba uwa Kristo, ni uko uri gukora ibyo Kristo akubwira, ni uko uri kwemera kubana na Kristo mu byo ukurikiza ibyo akubwira, ukemera kugendera mu byera bye, ugahagarara mu byanditswe byera. Noneho aha ngaha abenshi barava bakazana icyo kintu kuvuga ngo ntabwo amagambo yenda nyasoma, ariko Yesu mu gice cya 17 atubwira ko ngo Yesu yari ari gusabira abigishwa be n'abandi bose bazamwizera, abigishwa be n'abandi bose bamwizera. Ariko noneho kuri umurongo wa 20 avuga ngo sinsabira aba bonyine, ahubwo ndasabira n'abazanyizezwa n'ijambo ryabo, n'abazanyizezwa n'ijambo ryabo ngo bose babe umwe nk'uko uri muri njye Data, nanjye nkaba muri wowe, ngo nabo babe umwe muri twe, ngo ab'isi bizere ko ari wowe wantumye. Ngicyo hari isano tugomba kugirana na Kristo. Iyo sano niyo itushyira mu bumwe. Ntabwo tugifite ubumwe kubera ko twumvikanye imigambi nka za asosiyasiyo, amashyirahamwe tubona hirya hino, cyangwa se amaparti politiki n'ibyo byose, kuko abahumvikana barumvikana. Mbese ye, ntabwo ingegera zo nazo abankozi z'ibibi nazo zifite ibintu zumvikana rwose, ndetse zikagira ikintu cy'ubumwe, zikabifata zikakora ibyo zigomba kugira. Icyo kintu twagombye kugisobanukirwa neza, ubumwe bw'itorero ni uko Kristo agomba kuba ari hagati yabo. Hari ikintu giteye ubwoba rero bene Data, sinzi niba mwe bose baragiye babisobanukirwa cyangwa babibona, ni uko noneho hari amagambo naje kubona mu gitabo hano, amagambo ndabwira aho aboneka iyo dusomye hari evenement de dernier jour, ibyaduka byo mu bihe bya nyuma. Igitabo wenda ndagira ngo nabwo wenda mu mwenda nk'umuzakishakira mu kirere
nimureba kuri paji y'igitabo paji ya 43 ku ngingo ya ijana na 44 baratubwira ngo l'église est dans l'état de l'église de la Odyssée. La présence de Dieu n'est pas au milieu d'elle. Amagambo yanditswe mu gihumbi magana inani mirongo icyenda n'umunani igihumbi magana inani mirongo icyenda n'umunani umushakazi w'Imana aravuga ngo itorero ngubu rimeze nka mu gihe cya Laodikiya rimeze rimeze nk'iby'itorero ry'i Laodikiya itorero ry'i Laodikiya ubu ni naho niko rimeze noneho akongera ngo Kristo ntabwo ari hagati yacu mwibuke wa mugayo twabonye mwibuke rero naho yavuze ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga ngo umuntu niyumve ijwi rye zinjiye dusange ni mu gice cya kabiri niho tuzashobora kuzabona neza ubu ukuntu ibi bintu mbe ndi dusomye ahangaha dushobora kuzabona icyatumye koko Imana igera ubwo ivuga iti bavuyemo hagati kuko Imana irivugira ubwayo ngo kuri paji yaho y'iki gitabo nanone guverinoma de Berlin ryaduka rya nyuma ry'imperuka kuri paji yaho y'ijana kuri paji ya mirongo reka ndebe neza kuri paji ya 50 hari amagambo avuga ngo lorsque une église se montre infidèle à la parole du Seigneur quelle que soit sa position, si élevée et si sacrée que soit sa vocation, il ne peut plus travailler avec elle. D'autres sont choisis pour porter d'importantes responsabilités. Mais si ceux-ci, à leur tour, ne purifient pas leur vie de toutes mauvaises actions, s'ils ne se contrôlent pas par des principes purs et saints, alors le Seigneur les châtie sérieusement et les humilie. Et à moins qu'ils se repentent, ils les privent de leur fonction et les blâment. Aya ni amagambo yo yanditswe mu gihumbi magana cyenda na gatatu. Itorero iyo riteshutse inshingano ryahawe uko kwera kwaryo kwaba kuri kubwo guhamagarwa kwabo kwe kwaba kwera kose iyo riteshutse inshingano ryahawe Imana ngo irarireka ikitoranyiriza abandi kugira ngo babone abo bikorezwa iyo nshingano ariko noneho nabo ngo iyo bataramu iyo barabudakoze uko badahagaze nk'uko Imana ibishaka nabo nabo nyine bashyira ku bantu aya magambo arakomeye cyane aratureba uyu munsi arandeba njye uri kubabwira ubu ngubu arandeba areba n'abandi bagenzi banjye bari hirya hino n'abandi bantu bose bahagurukijwe no gukora uyu murimo w'uvugurura n'ubugorozi iyo abantu badahagaze mu byizerwa Imana bareka ariko noneho nka nk'itorero icyatangaje ni uko iyo ngo twabonye ko ari ibihe birindwi nta rindi torero rindi riri guhabwa izi nshingano gusa turongera tukabona ko ngo ni uko mu gihe cya nyuma hagomba kuzaboneka ibihande bibiri byanze bikunze abasaba bubashye Imana abazemera inama y'umugabo wo guhamya yari yanditswe amagambo twasomye yo kugura izaba yatunganijwe mu ruganda ariyo urukundo no gukiranuka urukundo no kugura kwizera noneho bakagura n'umwenda wera ariwo kwemera ugukiranuka kwa Kristo kwambara gukiranuka kwa Kristo kwemera ko Kristo ari we kudukiza tukamuha umucunguzi wacu
tukabyemera ndetse tukumva ko buri gihe cyose tukamuzana ibyo byaha byacu dusaba imbabazi tumwegera kugira ngo dukiranuke tukabona ko ari gukiranuka kristo ari gukiranuka kwacu ikindi cya gatatu icyo gusiga umuti ku maso kugira ngo tugire dute duhumuke kuko ngo iyo umuntu atareba ntabwo ashobora kwimenya ashobora kumenya aho ari kujya ntabwo ari kureba n'aho ari kujya utareba ntabwo aba nta cyo aba abona ngo none ngo nidusiga umuti wo gusiga ku maso uwo muti ni umwuka we niwakira kirisito uzasukirwa n'imbaraga z'umwuka wera umwuka wera kandi atubona ntabwo umwuka wera ntabwo ukandagira ngo ahantu hari uko kwinangira no gukerensa ibyanditswe byera aho ya bisaba ko uhagarara mu byera byera by'imana noneho ngo ukagenda wongererwa imbaraga z'umwuka wera zikagenda ziguhindura ziguhindura zikugira mushya zikakwereka zikakwemeza ibyaha byawe noneho ukagira umwete wo kubyihana ngo uwo mwuka wera ngo noneho ngo icyo gihe igihe uzaba wambaye imbaraga z'umwuka wera nibwo uzagenda wabona ibikorerwa muri isi nawe ubwo nawe bikaguhindisha umushyitsi nibwo uzajya ushobora kubona ikibi kiri gukorwa iruhande rwawe ndetse nawe n'ibyo ukora nawe n'ibikuri mu bwawe ukabibona maze ngo ukarushaho kwimenya ukuri ariko noneho nibwo ukora ngo duciye ivuga ngo ndatunze kandi ndatunganye ariko imana ikavuga ngo ariko ngo ntuzi ko uriho ngo uri umutindi ukubabare ni ukuvuga ngo ntabwo uri kwimenya igikwiriye rero ni uko noneho abantu mu byo dukora n'ibyo dutekereza byose tuba tugomba kwimenya aho duhagaze tukamenya uko turi reka rero muri uyu mwanya mbe mpagarakiye aha ngaha kuri igice cya mbere ikintu cyo kuvuga ngo itorero rya nyuma Laodikiya itorero ribwirwa rya aha ngaha ni abadivantisi b'umunsi wa karindwi kuko bahawe umucyo mwinshi bakanga kugenda nk'uko baze kubasobanura hano mu gitabo hano ibya gitabo musa yoshuwazi ubutumwa burareba itorero rya rodo burareba adivantisi umunsi wa karindwi kuko baha umucyo mwinshi ariko ntibawuta ni ikintu gikomeye tugomba kuzirikana mu mwanya tukavuga tuti mbese uwo mucyo ko twawitayeho umucyo duhabwa twawitayeho birasaba rero kugira ngo noneho uwo mucyo tumenye nizo mpamvu iki gice cya kabiri kizajya gikurikiye kikigwa cyo gusobanukirwa n'ukuntu byagenze gute kugira ngo itorero rihabwe umugayo noneho ntabwo ari irindi rindi ahubwo ni ukuvuga ngo byagenze gute kugira ngo itorero rya nyuma rya abadivantisi umunsi wa karindwi babe bari guhabwa umugayo kandi bari baraburiwe barabwiha amabwiriza ndetse imana ikagira ubwo ihagurutse umujakazi wayo Elena White kugira ngo none abegere ahubwo abihanangirize umunsi ku wundi ababwira ati nyaboneka byagenze bite kugira ngo tugire abantu umunsi birasaba ko kugira ngo yewe nawe n'abandi mwese mukurikira mushaka gukiranuka mushaka kwarekura ubwo bwo mu ijoro birasaba ko musubira ku rufatiro tugasuzuma neza tukongera tukareba mbese koko duhagaze mu byizerwa mbese koko iby'imana yavuze nibyo turi kugenderamo nk'itorero mbese iby'imana yavuze nibyo njye ari gukora njyewe ubwanjye na nyirwa iyo tubona ibyo tuvuga itorero ntabwo itorero ni abantu bahuriye ariko ikibazo n'ubundi ugenda tuzakirebera hamwe iyo ubuyobozi abashinzwe bwo kuyobora abandi mu nzira y'agakiza ubwabo iyo batamurikiwe n'umwuka w'umwijuru batamurikiwe
bajyana abantu aho bari kureba no kuvuga ibyo babona abo ngabo bose rero bakajya mu irimbukiro bisaba kugira ngo abo bantu bayoboye bari imbere y'abandi babayoboye baba ari abantu koko bari gushishoza baba ari abantu koko bamurikiwe bitabaye bityo nibuka amagambo ari Matayo igice cyabo cya cumi ndebe neza navaho mvuga bitari byo kuko bari magari mari muri Matayo cumi na gatanu igice cya cumi na gatanu aho Yesu yabwiraga ati mbese impumyi yaranda ati indi mpumyi zose zigenda zikagwa kandebe ayo magambo ni cumi na gatanu umurongo wa cumi na kane yarabasubije ati nimubareke ni abarandata impumyi kandi nabo bahumye ariko impumyi iyo iranda se indi zombi zigwa mu mwobo nitugure nitugusiga ku maso kugira ngo dushobore kureba neza twimenyeho icyaha maze tugire ugukiranuka bityo dushobora nanone kuyobora abandi mu nzira yo gukiranuka bitabaye ibyo izaba ari impumyi iyoboye izindi mpumyi zose zigwe mu mwobo bene data abakurikira iki cyigwa bari hano hafi n'abari kure ndagira ngo aya magambo kuko turushaho kuyazirikana yenda mu biri imbere tuzarushaho gusobanukirwa neza ariko ibyo byose kugira ngo bishoboke birasaba ko buri wese agira umwanya wo gushyiraho ake kuko ntawe umuntu azitwaza avuga ngo yenda ngo byagenze gutya ngo ni runaka ngo watumye mera gutya oya iyi kristo nagaruka azavuga ngo yenda gumye iruhande gumye iruhande hasi kandi buri wese azagomba gusubiza ibye wenyine cyangwa ngo twongere kukureba tugasuzuma neza tukareba niba koko ibyo twiga cyangwa se ibyo twigishwa bihuye koko n'inzira y'ukuri none rero muri aka kanya ubwo tuzajya tuzakomeza ubutaha tukarebera hamwe uko byaje kugenda utuyira twatumye itorero rigera muri bo rihabwa umugayo kugira ngo natwe noneho twirinde ibyo byose bituma tugwa mu buyobe mu buryo bwo kugira ngo tumenye amareya uburiganya bwa satani maze turushaho kubutsinda imana nyir'ubuntu yo ireba mu mitima yacu ndetse ikareba n'ibihishwe kure cyane natwe ubwacu tutimenyaho itube hafi maze nitwigishe kandi tumurikire maze mu bihe biri imbere ubwo iki kigo tuzagikomeza tukarebera hamwe uko byagenze kugira ngo itorero rive ku rufatiro maze rigwe mu buyobe birasabwa ko tuzarushaho bizatuma neza neza dushobora kuvuga ngo yewe ati koko burya hari ikibazo pe kuko ikintu satani ari gutega benshi ni ukugira ngo twibere mu kintu cyo gukurikira abandi gusa twigire hariya kuko bihuye n'ibyo twishakira nk'uko aya magambo n'ubundi tuyabona muri rwa kabiri rwa Timoteyo mu gice cya kane kuko ngo abantu bazigwiriza inyigisho zihuye n'ibyo bishimira n'irarya ibibacyaha kuko abenshi badatemerwa gucyahwa nyine bigucyaha ntabwo benshi bazabyemera ntabwo bazemera kubikurikira kuko ibyo ni imitego ya satani niba yo kubukera na kera kose ndetse ngo no ku gihe cy'abafarisayo nabo bangaga kujya kureba Yohana ngo kugira ngo kuko iyo bamujya kumureba yahita avuga ibyaha byabo ibyo byarabateraga kubanga kujya kumureba akavuga ati duhisemo kwihangana byacu na n'ubu ni icyo kibazo twagomba kukitaho kugira ngo tutazagwa muri uwo mutego maze twihambire mu byo twishimira maze ukurimbuka kwacu kuzaze kudutuye Imana ibane namwe muri byose
ubu nitumurikire kandi bafashe ibyo mbasaba nabyo nisabuza mu nama ya Yesu. Amen.